Janvier, Karame. Nzanira wa mwembe wanjye mbe nkuri. Se ko mbona mwawuriyeho? Ntabwo twawuriyeho, nuko wari umeze. Ntabwo ari gutya wari umeze. Ubuse ni gutya wari umeze? Nuko nawuhanaye mu giti umeze. Ariko ko umanza wari umeze neza. Nturaryoshye ahubwo. Mba nkiririye. Ukiririye se bikagenda bite? Eh? Ukiririye bikagenda bite koko? Akarya nyine, ahubwo nanjye maho ume kinini kandi. Ntabwo. Mama Janvier, uri kurya umwembe se? Eh. Hey. Ubwo ngiye nanjye, ariko mba ntariho, ariko ndabanguka mwebwe musigare hano nyine, ndaje, hari ahantu ngiye, ndaje. Ntutinde ariko. Ngiye guhaha, ndaje, hari ahantu ngiye guhaha. Ugiye guhaha mbese? Ngiye guhaha sha. Banguka ariko data, uteke hakiri kare. Uhahe byinshi. Sankubita. Ariko se mba ngutumye ahantu ukagenda ukayagutirayo isekuru tugasekura hakiri kare. Ndaje ngewe kubera umpaye ku mwembe, iyo utawuma ntabwo nari kujyayo. Oye, wihute, banguke. Nanjye reka mbe ngiye, ndaje. Wihute kwa mama ariho utira. Ntutindeyo. Nta kibazo. Shaka kuba umwembe. Ndaza kubareka mwa bana. Igiti. Amutereta. Ahantu ikaze kwa nyogokuru ntabwo nari maherutse. Iyi si papari kajya kwibwira mama cyane. Ni iki se wowe kandi? Hari we. Isekuru ngutumye urayizanye? Yihorere mubwire. Ngiye kwa nyogokuru kurutira isekuru, nsanga papari hari ibintu yari arimo na nyogokuru. Bari mu biki? Genda wirebere nawe, ngwino. Bari hehe? Bari hehe? Bari mu nzu yo kwa Barimo nyogokuru. bagira gute? Bari Genda wirebere, biteye isoni. Ngo iki? Genda Reka wirebere. njye kureba. Manura mugabo we, tugende. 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 Tujye kureba ibintu bari gukora. Ariko noneho aka ni akumwe. Oya, uvuye none hano niho waje guhaha? Ah, mama, mwari muri mu biki ubundi wowe Nari ndi kumuganiriza, nta kibazo. Wamuganiriza gato, urumva uri kumwe wambara neza. Njyewe murabinsobanurira neza. Neza kukurusha. Ngo? Njyewe ndabyishimiye. Ngo iki? Hey, none aka ni akumiro neza neza.